I'm sorry baby, wari muto kandi ubuzima we warakuriyemo nibwo ari kwemera kumva neza ibi bintu turimo. Ubu aka kanya nakubwira uko byari bimeze n'icyabiteye. Ntekereza ko utunguwe no kumbona mu myenda ya gisirikare utarigize ubinyekera na rimwe. Buriya ndi umusirikare w'igihugu, muri ba bandi batabara aho rukomeye, special force. Ikindi wenda gitangaje ni uko nigeze njya kure yawe. Buriya nawe ntuye hano muri karitsiye, nubwo namaraga amezi agera ku 8 ntaje. Ubundi navuye muri karitsiye inshuro ebyiri gusa kubera ikosi. Ndakeka icyo uri bukimbabarire kubera urukundo wankunze unsanze ku nzira, wemeye guta mu rugo iwanyu ku bwanjye. Mbabarira umbe hafi kubera ko ibyo tuganirira bifite agaciro. Yego ndagukunda, ariko sinumva impamvu uri kurwanya papa wawe. Yagukoreye iki? Baby, umenye papa nawe wamurwanya. Dore nguyu urinda umwana twarirana, nakubwira amateka ye na papa uramenya uwo papa ari we. Wa mutipe wundi ufite umusatsi nawe nakubwira papa we na murumuna we wiyise Dekira, nabwo uramenya abarimu, uramenya aho wari wishyuye ngo uri kurwana na miliyoni 10 gusa, mu gihe uzatunga izirenze kandi ufite amahoro n'urukundo n'umuryango nyuma y'uru rugamba. Ngaho mbabarira basi, kandi ndagukunda, sindatesheka kugukunda. Nabirahiriye imbere y'amaso ya papa igihe niyemezaga kubata ngasanga wowe. Igoro disi na mama Cyusa bari babaye romantique cyane. Burya abasirikare barakunda bikaze, barahoberanye bararira, nkahita nibuka urukundo rwanjye na Igoro kuri piyano. Gusa mama Cyusa yari yaraje mu buzima bwe, nanjye Gerard yaraje, nta kundi nari kubigenza. Naratuje, mbonye ko biri kuba too much guhoberana, ndikoroza, bararekuranye, twese turaseka. Anyway, byinshi ndabikubwire, ngiye reka njye mu kazi k'abandi. Linda uri bumubwire byinshi mwapanze na Gerard yarakaze. Mama Cyusa ndeba akanya ubona ko ashaka kugira icyo ambwira. Mbwira, nta kibazo, kandi nakubabariye. Ndabizi ko nta rwango na ruke udufitiye, cyari ikibazo cy'igihe cyari kitaragera. Wow, nkunze uko wumva neza ibyo ntekereza. Ibyo nibyo nari ngiye kukubwira. Ikindi, ahantu bari abantu bapangira byose, ndeka ko mazi neza kurusha Gerard. Nimugira icyo munkeneraho muzambwire. Hari n'umutipe twahahuriye ufite dread wambabaje cyane, nawe muwo muzatekereza gukiza muzamwiteho, afungiye ahantu habi pe. Mama Cyusa nawe yari yabijemo neza pe, bigaragara ko nawe yambariye urugamba. Gusa ngewe icyo nyibaza, papa wanjye wapfuye yari mu ntoki ku buryo atitiza abantu bose kugeza no kuri polisi y'igihugu mu muhanda? Igor asezeye Cyusa na Evi wanjye, ubu izina ryarahindutse, ntakitwa bya bizina bya ba bagabo. Afashe imbunda y'akazi asubiye ku kazi. Ni nimugoroba ku wa gatanu, ikirori cyo kwishimira ubumwe bwacu cyateguwe. Twese turaba turi kumwe kwa dogiteri. Mama Cyusa yarakize neza, ari kumfasha guteka, noneho yageze mu bintu bye. Mbibutse ko iwabo bari abakire ba danger, igikoni nk'icyo nicyo yisangagamo, ureke bya bindi byo mu cyaro kwa Igor. Dogiteri na Gerard ntibarazi. Mbibutse ko ahantu twari dutuye hari kure cyane y'umujyi. Dogiteri nta bibazo yashakaga kwiteza. Twahishije, amabiya akenewe yamaze kugera ku meza, njye mba ninywera, dore ko ibibazo twari tumazemo iminsi byari byarambujije kongera kwinywera kuri ka kawisiki. Aha gusa umwana wanjye yambujije kongera gusinda, iryo jambo ndigenderaho. Saa 12 zirageze, isaha dogiteri atahiraho. Turiteguye, party ni party. Ndi umuhanzikazi wazimye, ndumva nikumburiye ibirori. Si ibyo gusa, nkumbuye na Gerard yansize mu buriri ubushize, nzi ko mu gitondo ndamuha akana. Ubusazi bwa Linda burakubiye. Dogiteri yinjiye wenyine afite ikarito rya Black Label nayo namutumye, urabona ko atishimye. Gerard ari he? Wahora n'iki? Bya bigabo byamubujije kuza, yabuze aho abacikira ngo kubera yansezeranyije ko ari buze se. Ubwo nyine byanze, ihangane. Yantumye ibyo yari kuvuga byose mu nama, ndabimuvugira. Narababaye, ibyiyumviro nari mfite uwo munsi kuri Gerard byari bitandukanye, gusa nta kundi nari kubigenza. Dogiteri yahinduye imyenda, ashyiramo utujingisi k'udukopuriti n'agakweto k'umweru gafite marque ya Nike. Mama Cyusa nanjye twe twapanze kwambara utuntu tw'udukabutura dusa n'udutopu tw'umweru n'utugofero. It was a party. Twarabanje turarya. Nyuma yo kurya, ibirori biratangira. Ni njye wari ufite performance zose. Nari nzi ko Gerard ari bube ahari akancurangira, ariko byaranze. Nangira umuziki njyenyine, ndaririmba. Dogiteri yanesheje umutwe ngo mere kuri ya ndirimbo yakunda, Last Breath. Ndayiririmba, abantu aho baratwaga bikomeye. Dogiteri nk'ibisanzwe, iyo nayiririmbaga ndi gucuranga piyano yarariraga. Kubona umugabo w'imyaka 46 ari kurira mu marinete nabyo byari ibindi bindi. Ntararangiza kuririmba, umuriro ngo ba urazimye. Mpita nibuka neza umunsi nari kuri stage, amatara akazima, bakanyereka umwana wanjye cya papa Igoro cyamufatiyeho pisitoli. Mwambabariye mugacana amatoroshi ya phone koko, ndumva afite ubwoba ko bya bigabo byaba biri inyuma y'uyu mwijima. Bose baranyihoreye. Nshaka gukabakaba phone yanjye ngo abe ari njye uyicana. Mu kanya gato mbona cake iratse, abantu batangira kuririmba ngo "Happy birthday". Naratunguwe, nibaza uwo bari kuririmbira, ndayoberwa. Amatara yahise yaka, kumbi hageze n'umu DJ nawe azaturutse. Ni umukobwa wogosha agapara, ari bize acomeka vuba vuba ibyuma bye. Cake ifitwe na Gerard. Inyuma ye ndi kubona umusore mwiza uhetse igikapu nka bya bindi abana bajyana ku ishuri. Nacanganyukiwe, ndabona ntazi ibyo ndimo. DJ ako kanya yahise akubitamo indirimbo ya yindi yagezweho icyo gihe ya Harmonize wo muri Tanzania. Oh my God! Nitegereje uwo mukobwa uri kuvanga imiziki, ndi kubona muzi, gusa arananutse, aranogoshe wose. Nahobeye Gerard, ndebye inyuma mba mbonye Jimmy, Teacher Jimmy disi. Mperuka kuri concert yanjye yaguye igihumure. Cya gikapu yari yazaniye umukobwa wanjye aracyagifite. Naguye mu kantu, mbura icyo mubwira. Ntabwo namubaniye disi, sinari narigeze menya n'uko byangendekeye nyuma ya cya gihe. Amarira yarashotse, ndamuhobera. Baburira ni ukuri, kuva cya gihe byaranshanze, mbura ab'ingenzi mu buzima bwanjye, mfata umwanzuro wo kujya kwibera mu masozi mu cyaro. Nabonaga i Kigali byanze. It's okay, narabimenye byose, kandi nawe urwo uriho ntirukoroheye. Ninjye wagombaga kuba hafi cyane ahubwo. Anyway, here is your book. Namenye ko burya bagitwitse utagisomye. Nakubise amaso Seducing Year, ndasara. Igitabo nari narakunze, papa Igoro akagitwika nagisomye. Wow, Jimmy disi! Mu gihe ngiye ugiye kureba amaso ya Jimmy, uko namurebaga nahitaga nibuka wa munsi namugushije mu mutego w'icyaha, kandi yaritondaga. Nakomeje kumwitegereza ntanitaye ko Gerard yafunze, sinibukaga ko ahari. Numva rwa rukobwa rw'uru DJ ruhagaritse umuziki, ruriyamira. Amaye nk'urukundo ruracyagurumana, ndakurahiye. Nari nzi ko byarangiriye aga high school. Numvise ikijwi, numva ndakizi, nkata niruka ngo ndebe ko nari kurota. Wow, niwe disi! Niwe, ubwiza buracyariho, ariko arogosha, ntabwo yambaye bya byenda namubonyemo ubushize. Yambaye utwenda twiza, wagira ngo ni DJ Sonia, ariko ku mutwe aracyogosha. Icyamamare Miss Heavy in the building! Narirutse ndamuhobera. Muheruka muri gereza angira inama yo gukwepa, sinigeze nsubira kumureba. Nashakaga kujyana Teacher Jimmy nyuma ya concert yo kuri Bonane, ariko ntibyankundiye. Nahise ninjira mu bibazo bikururuka. Twarahoberanye, ni byinshi mfite byo kumubaza. Ese imyaka 25 bamukatiye irarangiye? Ese bamuhaye agahushya, azasubira muri gereza? Miss Evi wanjye, inshuti imwe rukumbi, nubwo yari umunyamabara, noneho hasigaye ari umu DJ. Tuzamukira. Mbwira, bite iby'ubu DJ se? Byaje bite? Waturutse gereza gute se? Kandi cyakoze nubwo ufite agapara, wambaye neza. Ubwo ni ubugambo bwari bwanyishe, numvaga ntazi ibyo ndimo pe. Please, it's a party, dufite umwanya wo kubivugaho byose. Wakintu champagne Gerard arayiturikije, turasuka twese, turaceyaringa. Igoro iyaba disi! Umuziki icyamamare cyanjye Miss Heavy yarawuvanze. Ndabyina koko wagira ngo njye wari uvuye muri gereza. Nabyinishije abatipe bose bari aho, tukikubita hasi tukazamuka. Mbese narabyinnye bwa mbere mu buzima bwanjye. Kumbe yari n'itariki yanjye y'amavuko, sinabyibukaga. Ngo ni igorora bibwiye Gerard, byose ahita abihuriza hamwe. Mbega umunsi! Nibutse ko ku itariki nk'iyo aribwo bwa mbere nasomye ku nzoga, ni nabwo bwa mbere nabonye période za mbere. Byose byari amateka. Ni nabwo niyumvise bitandukanye n'uko narindi. Gerard afata ijambo: "Uyu munsi ndishimye, ni umunsi ukomeye. Mu by'ukuri ntagira kiroga cy'abagabo bahora batwirukaho, turabyina paka mu gitondo." Performance za Miss Heavy hamwe na DJ Miss Heavy hamwe n'umwana hano mbona n'Imana ikomeye Evi turazikeneye. Gusa tubanze duhe umusaza umwe atubwire ikiri ku mutima. Ndi bubabwire ibyo nyuma y'uko avuga, kuko ahari burije kandi arananiwe, akeneye kuryama, ariko ntiyagenda atategerejeho icyo afite cyo kutubwira uyu munsi. Mu by'ukuri nta musaza wari uri aho, wasanga ari dogiteri bavugaga. Gerard yadusabye kwicara twese ahantu hamwe, azana kamera atereka imbere yacu. Imbere hari screen, arafungura isura y'umusaza w'utuvi ariko ubona yarasomye, yambaye rinete. Amusapurayizi arakiyongera: "Muraho, ndabizi ni munsi, ariko guhera uyu munsi muramenya, ndetse muranamenya byinshi mutari muzi. Amazina yanjye uwo muhungu Gerard yababwira. Icya mbere, nishimiye kubabona muri kumwe mwese, muri ikipe ikomeye. Burya ingufu ni abantu. Abantu muri guhangana nabo ntabwo babatsinda nimushyira hamwe. Ubu aka kanya Gerard niwe uzi byinshi, ariko si ngombwa kubibabwira. Nanjye tuzajya tuvugana kenshi. Gusa burije kandi ngomba kuryama kare kugira ngo crise yanjye itazamuka. Gusa ndishimye kandi nishimiye kubabona mwese, cyane cyane utwo twana ni twiza pe, ni amaraso yanjye. Mutubwiye tuze tumuhobere." Ahubwo naracanganyukiwe. Gerard ahagurutsa Cyusa na Evi, baragenda babizura screen. Umusaza amarira azenga mu maso, atangira gutsikimba. Oh my God, ni ubwa mbere nari mbonye umusaza uri kurira. Byarancanze, nibaza ikibaye, biranyura. Ndababaye kubona Igor adahari, ndababaye pe kubona uyu munsi ari mu kazi, ndababaye ni ukuri. Mumubwire ko mukunda. Uwo musaza yakomeje gusubiramo ayo magambo kugeza aho bamujyaniye ava kuri kamera. Twese amarira yari ari gushoka njye, ariko amatsiko yanyishe. Ese uwo musaza ni wa wundi wo muri Afurika y'Epfo Gerard yavuze? Nahise mbaza Gerard: "Gera, uyu musaza ni nde?" Mu bitwenge byinshi Gerard yahise asubiza aseka cyane: "Ni sekuru wa Cyusa na Eva, nitwa Joe 12." Duhure muri episode itaha. Ntiwibagirwe gusangiza abandi iyi nkuru niba bayikunze, kandi bakore subscribe.